Ndabashuje mu izina rya Yesu Kristo. Turi kuwa gatatu tariki 17 ukwezi kwa 12 umwaka wa 2025. Ni umunsi wa 351 w'umwaka. Iri fasha ry'umunsi tugeze ku gice cya 420. Muri kumwe na Evangeliste Mutaruka Fulgence. Uyu munsi turasoma ijambo ry'Imana dusanga mu rwandiko Pawulo yandikiye Abatesalonike igice cya 5 umurongo wa 23. Abatesalonike ba mbere, rwandiko Pawulo yandikiye Abatesalonike rwa mbere igice cya 5 umurongo wa 23. Haravuga ngo Imana y'amahoro ibeze rwose, kandi mwebwe ubwanyu n'umwuka wanyu n'ubugingo n'umubiri byose birindwe, bitazabaho umugayo ubwo umwami wacu Kristo azazira. Umurongo wa 24 avuga ngo ibahamagara niyo kwizerwa, no kubikora izabikora. Uyu munsi wa none ndashaka ko tuganira kuri iri jambo rivuga ngo ibahamagara cyangwa se iduhamagara niyo kwizerwa, no kubikora izabikora. Birashoboka ko ufite amasezerano wahawe n'Imana. Ko twagiye tugana mu bice byatambutse, nababwiye yuko kimwe mu bintu biranga cyangwa se kimwe mu abantu b'Imana batajya babura mu rugendo rwabo umunsi ku wundi, bizera ko Imana ivuga, bizera ko Imana isezeranya, kandi Imana ijya ibaha amasezerano. Rero uyu munsi wari yatubwiye ngo ibahamagara niyo kwizerwa, no kubikora izabikora. Ibyo izakora ni ibihe? Ni bya bindi yagiye isezeranya abantu bayo. No mu buzima busanzwe hari umugani uvuga ngo nta bagenda batasezeranye, n'ijambo ry'Imana bivuga nta bantu bagenda batasezeranye. Rero Imana iduhamagara, hari ibyo idusezeranya, hari ibyo itwereka, hari ibyo itubwira. Hanyuma ibyo itubwira rero akenshi hari igihe tubona ko mu buzima bitinze, ariko uyu munsi wa none nje kukubwira ngo iguhamagara, iyaduhamagaye, impamagara, iyabahamagaye niyo kwizerwa, no kubikora izabikora. Ongera ugirire icyizere, ongera utuze, utegereze. Iguhamagara cyangwa yaguhamagaye niyo kwizerwa, no kubikora izabikora, kuko ntabwo ivuga amasigara cyicaro, ntibeshya, ntabwo igira indimi ebyiri, ikivuze igihagararaho. Niba kuvugiye ko izakugirira neza izabikora. Ijambo Imana yavuze uko byagenda kose rirasohora. Imana ikugirire neza. Nsengeye mwene data, mushoboze kwizera no gutegereza amasezerano yawe, kuko uvuze ngo